Sorry, tugiye guhera ku bijyanye no koga. I think ko you're comfortable staying aho. Umeze gutya nyine, gutya ni sawa. Birashoboka ko umuntu amufata from nowhere atazi koga, atinya amazi, akabasha Nkanjye pe. Nka test. Uretse njyewe rwose, nta n'umwe rwose muberanye. Nakurebye mbura umwuka, umutima uratera, bakunyishyuza. Ntabwo ntagufite chérie, rubavu rwanjye, nyemerera ni ukuri kubera umufasha. Akazi kanje ntikagarukiye ngaha. Ubu naho ngiye kuja mu Burundi hamwe no mu Rwanda. Nabonye nahone hari abagore beza n'abakobwa beza. Abajije. Wabonye amaji mu ijoro ni mu muriro utabakwe. Mani, mbaza umbwira, akazi kanyu mugakora gute ko kogegesha abakobwa? Nyumvira ikibazo cya mbere mubajije, mbabarira. Reba nka Blanda hano ukuntu yambaye. Olivier, bino bintu uze kubifata umbwire ngo uri umusore, uri umusore se? Oya. Uri umugabo? Nta bibazo se ugira nyine iyo urimo urafata umukobwa umwigisha koga? Oya. Okay, bishobora kuba, ariko ntabwo ari buri gihe. Eko. Ikindi gihe Muheta atwaye imodoka akagonga adafite perimi, yego, papa we nimba afite akazi muri leta namwirukana noneho. Reba nk'ukuri kunyisirita undi kumva wagira ngo nanashikiwe, byarangiye narangije no gufatwa. Ihangane, chérie, ihangane. Ngaho umva aka kantu ko kwihangana ako, reka nze nkwereke ikizagushobora, uzabyemera ngiye mu bandi. Baba we, sibyo? Nta kibazo, 1000 ndacyemeye. Ahubwo se uragifite? Moto none ndabuze, nsanze na sense gusa. Ngiki gusenyisa? Wakora. Oya se, senyisa ntabwo nazemera. Ese moto ko nyabuze kweli? Ibyo ngibyo njye ntabwo nabyemera. Wowe noneho wowe kwa mutu kibaye 500, kivuye ku 500 kibaye 1000, none kibaye senyisa. Akare kare. Nkuru y'Imana bane namwe mwese bumva radiyo Susuruka, ariko amageze amakuru nabateguriye ni tuzaba kiriho erize wose kuri microphone kuri uyu wa gatanu w'icyumweru. Abaturage b'Ikiramuruzi, Gatsibo, mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda ngo babuze amazi meza nk'ijerekani igura 500 cyangwa 300, kandi ubundi kuri kiyosike ntagereza igiceri cya 20. Mbere Ukwakira 2024 twarose inzozi nziza. Ikibazo cya mbere kiragira kiti: ufite chérie se Gatanazi? Ndabiyamye, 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 niyo naba mufite simwamumenya. Icyo mpfa n'abadive, icyo mpfa n'ADEPR ni indyarya, ni abasinzi kandi bazinywa bihishe. Ariko icyo nkundira Église catholique, cyo kunywa bakinywa ku mugaragaro. Maze witwa bande we? Batanyaze, nitwaye Ishimwe. Oh, iryo niryo risimbagurikije umutima gwanjye, nkaba ndi kuvuga ubu ngubu ugeze nko muri 500 gwajya. Ndambereye comedy aho tuviye nawe ugiye kumbera comedy koko. Abirengaho yirenza za Virunga n'inzagwa za Butunda, aba yihinnye mu mabondo y'agahirigisike. Nzi kabisa umugabo muhuye nawe aba agomba gutera isaruti. Nzi gutanga ak'inyuma. Pamela sinagabyara. Hagati ye na Beni harimo umwe utabya. Mami, plus your leg, yeah, is human. Urongeye rwose mbona urutana bwiza, uretse ibyo kujijisha uri muganga umeze neza umutima. Noneho nigeze guhura n'umujura saa 8 z'ijoro, nikoreye intebe, nawe yikoreye ingurube yayo ibaha.